Nkabifata buri munsi, ibijumba, ibiki. Nese soma, uyu mukono si umuhungu wawe? Si Mbabarira. yatwandikiye hano? Mbabarira, Beretiri. Nta kintu nigeze ntuma mwaba bantu ngo nibaze guhaha iwabo. Uramenye, uramenye, uramenye. Ntabwo byakunda. Baje kubifata. None aya narayihimbiye, soma hano, narayihimbiye. Ngo niki niki? Ibijumba, amandazi, urabona ko ari nayo menshi mo hano. Ibijumba baza gufata buri munsi, ngo urabatuma. Barakubeshyera, barakubeshyera. Ya muko urupfu rworoshye ni nk'uruhe we? Naho iby'ubutekamutwe bw'iki gihe, urampa amafaranga. Ku izina ry'Imana ihoraho yo mu ijuru, nta kintu nigeze ntuma aba bana ngo nibaze guhahira iwawe. Yewe, ubundi urabizi ko najyaga ntuza nkarindira ukaza ukanyishyura. Hazaga nde? Ariko ubu birakabije. Hazaga nde? Cyane cyane bikokora. Sabe we yaje kabiri. Sabe yaje kangahe? Yaje kabiri. Ari kugura iki? Sabe we yaje gutwara ibirayi. Niko nsa Sabe we, musohoke hano, muze hano. Murayampa ibyo mwigira byose, ibyo ntabwo byakora. Muze hano, muze hano. Ku izina ry'Imana, nta kintu nigeze mbatuma, mubashe se ngo mbase. Ngwino hano. Ibintu mwagiye gufata kwa Beretirida byari ibihe bihe? Mwe mwabitumye nani? Karame. Ngwino hano, bari hano. Winyirukanse, winyirukanse. Mana yanjye. Murane rwose wa mubyeyi we, ku izina ry'Imana, ubu ndi ku iyi si ntayiriho, mpagaze, nicaye, mfukamye, ndi mu kirere, utambona gutya. Ubu narashengutse, narashize, narahohutse. Mwana, ndabona kugira ngo usobanurire. Narakokotse. Wari ushaka gukubita uyu mwana? Ngo iki? Wari ushaka gukubita uyu mwana? Ibintu mwajya gufata kwa Beretirida ni ibiki? Andakira ngaho, mukoreho. Ngo iki? Mukoreho. Nyine ndi kubabaza. Mukoreho, akira, mukoreho. Ntabwo mukozeho. Akira, mukoreho, mukubite, mukubite. Ibintu mwajya gufata kwa Beretirida Nguyu mukubite. mwari mubitumwe nani? Mukubite. Nibyo ndi kubaza, mwari mubitumwe nani? N'inkoni ugakubita bikokora. Mbese baje gufata nibura bingahe na bingahe? Ubwo si waje ugatwara amandazi y'1000, ugarutse nsaba akagaruka agatwara ibijumba. Nibyo. Ugarutse bakagaruka umunsi kundi, baza bafata, batora. Reba rero, ubu ni Uze, ntabwo nkubeshya rwose, ibintu ngibi uri kubibona, urabona ntabwo ndi kuza kutezikoraho, dusanzwe dukorana neza, mu mbabarire. Beretirika, nkubwize ukuri, ejo bundi ntuza Nyiransibura yaje hano ati: "Abahungu bawe bantunurije ibigori, ibindi barahagaguza, ibyo batahagaguje imisigati bakinduye umurima rwose barwararitse." Ibyo bintu biracyabaho, ibyo bintu Nari biracyabaho. nsigaye akarima k'amayogi abiri iri hepfo mu nkuka hafi yo mu ruseke, ako ngako kahise kagenda kugira ndihe ibigori by'abandi. Nza bampema, nawe araza ati: "Intoryi zanjye n'inyanya." Mbese nirwaga ndi kuriha. Ubu n'uru rugo rusigaye kugenda, nta kintu n'iki na kimwe nsigaye.